Mutakoze muze tubahe, dufite inkweto zikoze muri metallique, mu mbaho za parasitike. Inkweto za make muze tubahe, 25 urambara, turuwasi ukambara, senyisa byose. Umva. Kuduhagarara bimeze bite? Mwese nk'iyo muciye ku iduka ryanjye mutaguze inkweto muba murambaye. Wambaye ibirenge? Twambaye izindi nkweto. Mugure izindi nke. Hari itegeko se? Kwiteganyiriza mu Rwanda ni Ese ubundi izi nkweto zimaze imyaka ingahe nyinshi? Izi zagukwiriye iki zibona? Ajyana inka yazambaye. Ambara urebe. Ntawe udasize n'imbata. Aho urebe urwo rwego. Rebera kweri kweri. Reba tubone. Wapi zana zana. Ntagomba kubeshya. Aho kuba cyacuruza ntabwo. Zana zana wewe. Asataye no kubika ibintu byawe. Oya, izi ngizi iyo utazishimye hano tuba tubafite n'izamene. Ulari umusamanda cyabona kasamutwe. Si ibyo gusa, ntabwo tujya dushyiraho Umujene yaragoswe n'abadamu. kiri inkweto. Ese ko cyunda naho gusema umucuruzi ibyo bintu ngo ndeba bino ni iby'abademu waraye. Reka turebe. Ariko nabona nk'abafite Udupapa turarenze. Ese nangahe none? Ajyana inzovu yarakandagiye. Akajya nkajyana mu misawara. Aka nangahe? Kuba rirareba ayo ga zogera ukambara boro ya da. Kamera kwabiri. Yarangiye. Imana yarema abasamara tukabona mbese mani yo mujya gucuruza inkweto wabaye n'icyaga cyo kwiga taekwondo mani. Ese buriya n'urushyingo kubise. Iriya ni fagatire umuhanda. Yimbwira ngo Ushita maresere subira kwa nyina ndagasa ariko mareka amabwiriza. Mwebwe niyo mugakuruje botike yanjye mwayiza. Ugize ngo iki? Rero mbabwira abasi mutagura boro zanjye mwakire izikapu zipakiremo n'ingendo. Wagira ngo ahubwo turi abakozi be cyangwa adapakira reka cyangwa se n'agasuzuguro ibintu bishasha by'ibyo umuntu yapakira kuko umuntu abantu nk'amwe umuntu agiye banaga ubutunzi ntabwo ubundi muza muri iyo. Abacuruza n'akazi yacu agende tutanamukubise ese buriya baratanze imisoro ubundi ariko wari uzi n'ibindi kenshi uza guhita mwayorora imisega mwajya akamukozamo nk'agashyirire ntabwo azajya kwabuka amasamariya ni ukukimukwiye kukimukwiye nibwo wajya kwete niba ariko wazi n'ikindi acyo ni umuhungu. Nye, ako kantu ni kabi forwe zawe. Sasa huyu.